wenda nshingiye ku mateka atandukanye nahuye nayo uyu mwana ntago ari uwa mbere ngize ugize ikibazo cy'umutima kuko umwana wanjye w'imfura w'umukobwa nawe yitabye Imana bavuga yuko kwa muganga batubwira yuko nawe ari indwara y'umutima azizi bakubwiye ko ari indwara y'umutima azizi yego ubwo rero nkaba nifuza yuko yapfuye afite imyaka ingahe we yapfuye afite imyaka ibiri yo yangane kabisa murakoze ubwo rero nkaba nifuza yuko rwose wagira umutima w'impuwe yamfasha namwe murumva kuba umubyeyi yabonye umwana muri ku bibero akabona aragiye noneho nundi ngize amahirwe yo kubona nawe nkaba mfite impungenge ko byazaba nk'uwo wa mbere rwose wagira umutima w'impuwe yamfasha yego wasobanura neza byibuze ubufasha ukeneye ku buryo umuntu atekereza akavuga ati uyu muntu namufasha gutya murakoze mu by'ukuri nk'uko abo baganga bo hanze badusabye ayo madorari 2,400 ni amafaranga menshi cyane natwe mu by'ukuri nk'umuryango uno mwana avukamo ntago tuzicara kuko ari twebwe banyiri ikibazo tuzagerageza dushake ubushobozi ko tubishobojwe ariko twifuza yuko habaho ubufasha kuko murumva amafaranga hafi za miliyoni 9 cyangwa se zinarenga bitewe n'urugendo ntabwo mu bushobozi dufite ntago byadukundira kandi urifuza ko karisene kawe ndifuza yuko n'ukuri kabaho pe murakoze nge rero buri wese uzareba iki kiganiro nyagasani Yesu zamuteremo umutima w'impuwe maze abashe kugira ubufasha aduha kandi nyagasani turifuza kubona ineza muhire Arsene yakize ndetse afite imikurire nk'iy'abandi bana ibyo uburwayi bwe ntitwifuza ko bizavamo urupfu nk'uko umwana wa mbere byagenze ahubwo turamushaka ari umwana muzima reka dushyire ibyifuzo byacu muri wowe kandi twizeye tudashidikanya yuko uzadufasha abakurikiranye Vision TV tubifuriza amahoro y'Imana aho muri hirya no hino muri iki gihugu cy'u Rwanda ndetse no hanze yacyo muri kumwe na Nkurunziza Theogene uyu ni umwanya w'ibiganiro byacu bitandukanye tugenda ducisha kuri YouTube channel ya Vision TV abarimo iby'iyobokamana ndetse n'ubuvugizi muri aka kanya rero murabona kuri screen zanyu mu mama tugira ngo arebe hano mama jireba aba bantu kugira bakone neza ndeka tugusabe rero muri uyu mwanya utangire wibwira abantu tubwire naho waturutse murakoze nitwa Niragire Petronira naje nturuka mu ntara y'amajyepfo yego akarere ka Huye murenge wa Tumba kagari Karango kagari Karango makuru yanyu makuru ni meza buhoro buhoro aha tukuzanye kuri Vision TV wakoze urugendo rurerure kuba mwiranguza wahagurutse nka ryari naje Kigali naje nka saa mbiri nicyo gihe wabyukiye buriya oya nabyutse nditegura ubwo mvuze imodoka nahagurutse nayo ni ya saa mbiri ubusanzwe ukora iki Petronire umurezi Imana ishimwe mufite umuryango
Yego. Mfite umugabo n'abana babiri n'uyu wa gatatu. Rero turagira ngo aka kanya tuguhe umwanya, watubwiye ko ufite ikibazo cy'umwana, ufite ikibazo nyine cy'umutima, akaba wifuza ko hari abantu bashobora kuzagira umutima w'impuhwe bakagufasha ku rugamba ufite rwo kumuvuza. Yego, murakoze. Natangiye kugira impungenge mu mezi atatu ya mbere, aho umwana yari yavutse afite ibiro 390, ariko nkabona umubiri urimo ugenda ushira. Nibwo natekereje yuko yaba afite uburwayi, nganye kwa muganga, rero nibwo bambwiye yuko afite uburwayi bw'umutima yavukanye. Yego. Icyo kibazo cyo kubona adakura nicyo cyatumye ujya kwa muganga? Yego, ni icyo kibazo cyo ko nabonaga adakura kandi nkabona ahumeka yihuta cyane. Bigaragara hari ukuntu ahumeka ayihuta ugereranyije n'uko abandi bahumeka. Ugeze kwa muganga rero yari ari ku rwego rwo kuremba? Oya, ku nshuro ya mbere ntabwo yari ari ku rwego rwo kuremba, bwari uburyo bwo kugira ngo nkoreshe kontrole ndebe uko ameze. Nibwo rero nabonanye na muganga ambwira yuko afite ikibazo cy'umutima yavukanye. Wagiye kubera ibitaro? Nagiye i Kanombe, biriya bitaro bya gisirikare by'i Kanombe. Baragupima? Yego. Bakubwira ko umwana afite ikibazo cy'umutima? Yego. Nyirizina umutima umeze gute? Muganga yambwiye yuko abona ibyumba by'umutima bitagabanije neza. Wareba hano. Ibyo bigatuma amaraso ameza n'ayanduye byivanga. Ari byo bituma nyine agira ibyo bibazo bitandukanye byo guhumeka nabi ndetse n'imikurire itameze neza. Ubu ko iyo tumureba tubona akina asa nk'ufite kuraje, ubu se ntago bakubwiye ko bishobora no kuguma gutya? Oya, muganga yambwiraga yuko uko byagenda kose bigomba gukosoka, kuko yansobanuriraga yuko uko umwana akura umutima iyo ubaye ufite ikibazo ugeraho ntushobore gusporuta ibiro umwana agezeho cyangwa na muvoma zitandukanye aba arimo ageraho, tuvuge nko gukambakamba, kugenda binaniza umutima, akaba aribwo bigaragara cyane. Umwana akivuka wabonye ameze neza? Yego, yavutse neza. Guhumeka yabaga ameze gute? Nabwo njyewe narabibonaga ko avuka ahumeka yihuta cyane, uretse ko akana iyo akakira agahinja ntabwo kaba gapusa ngo ubyumve, ariko njyewe narabibonaga ko ahumeka yihuta cyane. Ko harimo ikibazo? Ikibazo cyatangiye kugaragara cyane ageze nko ku meza angahe? Njye natangiye kubibona cyane ku mezi atatu, aho nabonaga umubiri yavukanye ugenda ushonga nyine ananuka. Agenda ananuka? Yavukanye ibiro 390, ariko ku mezi atatu ndibuka nagiye kumupimisha nsanga aracyafite
ibiro 4 n'amagarama 500. Kanda abone ibyangombwa. Kanda abone ibyangombwa. Ujya gufata icyemezo cyo kumusubiza kwa muganga hari haba icyo wabonaga ameze gute? Yego, hari igihe yagize crise aho yafashwe no guhumeka nabi anakorora. Turagenda tujya kwa muganga aho bamufashe saturation n'ibijyanye n'imiterere y'umutima basanga bitari byiza, bafata umwanzuro wo kumushyira ku mwuka kuri oxygen aho twamazemo mu bitaro icyumweru. Yego, kugira uvi butare uze ikanombe. Ibutare bye byananiranye. Ibutare nabo basusta baketse ko ari umutima arwaye, ariko noneho bakavuga yuko nta baganga b'umutima bafite, nibo bandangiye kuza ku muganga w'umutima ikanombe. Mpageze rero nibwo muganga yamusuzumye koko asanga ariwo. Nyirizina rero watubwira uko basanze umutima umeze kugeza ubu uyu munsi waba uri kwitabaza abandi bantu kugira bagufashe. Yego, muganga yansobanuriye yuko abona ibyumba by'umutima bitagabanije neza, ibyo bigatuma amaraso meza ndetse n'ayanduye byivanga. Bigatuma agira nyine ibyo bibazo bitandukanye by'imihumekere mibi ndetse no n'imikurire itari myiza. Yakubwiye rero ko igisubizo kizaboneka gite? Yambwiye yuko twashaka ubushobozi tukazajyana umwana kumuvuza mu gihugu cy'Ubuhinde. Niko yambwiye. Bo bamukorera iki? Avuga yuko bamubaga bakabikosora. Bakabikosora. Arabizi neza ko biba. Yambwiraga ko bishoboka. None amaze kukubwira gutyo yagusobanuriye ko bizagenda bite, nicyo usabwa watubwira nyine uko bakubwiye n'ibindi byose wasabwaga? Murakoze. Muganga yampuje n'umubyeyi wagiye kuvuza nawe umwana hanze. Nibwo uwo mubyeyi yampaye nimero z'abo baganga bo hanze. Tubabwira ikibazo umwana afite, hari na raporo muganga yari yadukoreye turayifotora turayiboherereza. Nibwo batubwiye yuko dusabwa amafaranga angana na amadolari 2,400. Ayo akaba ajyanye nyine n'ubuvuzi nyirizina bw'umwana. Naho amatike? Amatike nyine ubwo biri ku ruhande, ntabwo bihura n'ayo mafaranga n'ayo madolari 2,400. Mbese miliyoni 7 ahari. Igitumye uje ni uko ubona ko miliyoni 7 zishobora kutaboneka. Ubwo watubwira situasiyo y'ukuntu ubona ibintu bimeze n'impamvu uje kuri iki kinyamakuru kugira ngo abantu bumve mbega icyo ushaka kubabwira? Yego, murakoze. Mu by'ukuri iyo urebye ayo mafaranga murumva yuko ari menshi. Wenda nshingiye ku mateka atandukanye nahuye nayo, uyu mwana ntago ari uwa mbere ngize ugize ikibazo cy'umutima, kuko umwana wanjye w'imfura w'umukobwa nawe yitabye Imana. Bavuga yuko kwa muganga batubwira yuko nawe ari indwara y'umutima azizi. Bakubwiye ko ari indwara y'umutima azizi? Yego. Ubwo rero nkaba nifuza yuko. Yapfuye afite imyaka ingahe we? Yapfuye afite imyaka 2. Yangane kabisa. Murakoze. Ubwo rero nkaba nifuza yuko rwose wagira umutima w'impuhwe yamfasha. Namwe murumva kuba umubyeyi yabonye umwana muri ku bibero akabona aragiye,
noneho nundi ngize amahirwe yo kubona nawe nkaba mfite impungenge ko byazaba nk'uwo wa mbere rwose wagira umutima w'impuwe yamfasha yego wasobanura neza byibuze ubufasha ukeneye ku buryo umuntu atekereza akavuga ati uyu muntu namufasha gutya murakoze mu by'ukuri nk'uko abo baganga bo hanze badusabye ayo madorari 2,400 ni amafaranga menshi cyane natwe mu by'ukuri nk'umuryango uno mwana avukamo ntago tuzicara kuko ari twebwe banyiri ikibazo tuzagerageza dushake ubushobozi ko tubishobojwe ariko twifuza yuko habaho ubufasha kuko murumva amafaranga hafi za miliyoni 9 cyangwa se zinarenga bitewe n'urugendo ntabwo mu bushobozi dufite ntago byadukundira kandi urifuza ko karisene kawe ndifuza yuko n'ukuri kabaho pe murakoze abantu rero mudukurikiranye urabona ko uyu mwama avuye ihuye azana Kigali yarakurikiranye bamuha nimero ati abanyamakuru bakora ubuvugizi ari gushakisha ibishoboka byose arebe ko yatabara uyu mwana rero wowe ushobora kuba ufite uburyo Imana yarakugiriye neza iby'Imana yabishyize mu bantu bivuze ngo rero Arsene tuza kareka kamera uko niko nibyo bigafasha Arsene ntukajye ukubagana dore turi kugushakira ubuvugizi sibyo oya tuza twari turi kubabwira rero ko abantu bagifite ubumuntu turabizi ko bagihari abantu rero mufite umutima w'ubumuntu murahari turabizi kandi buriya icyo dukora ni ukwishyira mu kibazo umuntu afite ari wowe wabigenza ute umwana wawe umuntu ufite igikomere cy'umwana w'imfura wapfuye azize iki kibazo ese kuba yarazize iki kibazo bigaragaraza ko ari ikibazo kiri mu maraso yanyu nk'ababyeyi cyangwa by'ukuri twagerageje guhura na muganga bapima uturemangingo aho basanze nta cyagaragayemo baratubajije mu miryango nimba hari abarigiye bahura n'indwara y'umutima nta barimo ndetse banafata n'ibizami by'amaraso basanga nta kirimo yewe ni umuntu yavuga yuko ari nk'impanuka zigenda zitubaho kuko nta mpamvu ifatika ibitera nibyo bivuze ngo utwo twumba nagera mu Buhinde bazadukora asubirane ubuzima niko muganga yatubwiye hari ibimenyetso akunda kugira ni ibyo guhumeka insiganwe no guhumeka insiganwe akagira n'inkorora ndetse hari n'ukuntu umuntu uza mu ntoki no kuturenge amaraso ubona atageramo neza bikagaragazwa no kwereruka cyane nibyo bimenyetso mu by'ukuri agaragaza no kudakura nk'abandi bantu nuvuga ngo ubu amezi afite ntajyanye n'ibiro amezi afite ntago ajyanye n'ibiro ubu afite amezi angahe ubu agiye afite amezi 7 ariko aracyafite ibiro 6,900 bo rero wowe udukurikiye Vision TV koze icyo yagombaga gukora tukuzaniye umuntu nimba uwo mutima wawe koko umuntu ufite kandi ukaba ufite uburyo gira icyo ukora nimero ze turazishyira kuri screen zanyu muzirebe ariko kandi ntimuzazirebe gusa muzagira icyo mukora Imana izatanga imigisha tuba dukoze ubuvugizi kugira ngo hatagira umwana upfa tumurebera kandi Imana araduhaye ubutunzi uyu mwana yavamo
umuntu ukomeye ntago tuzi icyo ari cyo umwana aracyapfundikiye mu imigambi y'Imana myinshi ejo bundi wasanga ari ministre urokoye cyangwa se akaba nawe ari umudokteri ni byinshi yavamo ariko reka twese tugire icyo tubikoraho Vision TV tutanze uyu musanzu ndetse nawe gira undi musanzu utanga kugira ngo uyu mwana Arsene avurwe nta kindi abantu nuko abayeho nyine umuntu ntagapfe duhare kandi Imana yaraduhaye ibishobora gutabara abantu by'ukuri ntago miliyoni zigera muri 10 na zingahe arizo zatuma abanyarwanda tureberera umwana akura na ikibazo cyamugeza ku rupfu ahubwo duhagurutse birashoboka tugakiza ubuzima bwe reka twizere rero ko mutari kutwumvira ubusa ko icyo dukore iki kiganiro kizagerwaho nge nawe tubigizemo uruhare ndagira rero ugira ijambo rya nyuma ubwira abantu baguteza amatwi mama noneho dusoza iki kiganiro twizera ko Imana izagerekeza igakora ku mitima y'abantu murakoze ngewe icyo navuga nuko rwose abantu bazagira umutima w'impuwe witeka Imana azabampera umugisha n'ukuri bazagirire iki kibondo Imana yampaye akavukana icyo kibazo cy'umutima kandi twese tuzishimire yuko yavurwa agakira nk'uko mwarimu bivuze akazavamo umuntu w'ingirakamaro yaba ku muryango ndetse n'igihugu muri rusange murakoze cyane yego turagira rero turimo dusoza utange nimero ya telefone umuntu ashobora kugushakiraho wenda nimba ari ubwo bufasha cyangwa ari ikindi kuguhumuriza ubahe nimero ya telefone bakuboneraho yego murakoze nimero yanjye ni 0783 33 50 3 1 wayisubiramo 0783 33 50 3 1 turagushimiye ariko mbere yuko dusoza sengera imitima y'aba bantu bazagukurikirana ubasabire turimo dusoza iki kiganiro murakoze cyane Uwiteka Imana nongeye gushimira ubuntu bwawe byonyine kuba wanteje intambwe zinganisha kuri no studio kuri kino kinyamakuru aho turimo dusaba inkunga n'ubushobozi wankizemo nsengeye rero buri wese uzareba iki kiganiro nyagasani Yezu zamuteremo umutima w'impuhwe maze abashe kugira ubufasha aduha kandi nyagasani turifuza kubona ineza muhire Arsene yakize ndetse afite imikurire nk'iy'abandi bana ibyo uburwayi bwe ntitwifuza ko bizavamo urupfu nk'uko umwana wa mbere byagenze ahubwo turamushaka ari umwana muzima reka dushyire ibyifuzo byacu muri wowe kandi twizeye tudashidikanya yuko uzadufasha bisabye nizeye mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristu amina amen murakoze inshuti zacu rero muhabwe kwakira neza iki kiganiro mwuka urabasure uyu mwene data tumwite warababaye gupfusha umwana wa mbere w'imfura Imana twizere ko igiye kuguha uyu mwana kandi ryabaye nzi ko Uwiteka afite imbaraga n'ubushobozi bwo gukora imirimo n'ibitangaza aciye mu bantu yaremye turabashimishye murakoze cyane.